inshuti za radiyo urumuri turabasuhuje tubahaye ikaze mu makuru yo kuri iki cyumweru tariki 25 Ugushyingo umwaka wa 2018 muri kumwe na François Xavier Nzabamwita ndi muri France. Dore ingingo z'ingenzi yagiye abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda bari mu mashyaka ya politiki ndetse n'amashyirahamwe. Muri aya makuru turabumva aho bagaya leta y'u Rwanda yatangaje muri bya minisitiri w'ububanyi n'amahanga Minisitiri Sezibera Richard uvuga ko nta biganiro bagirana nabo. Lieutenant General Byiringiro uyobora FDLR yatangaje uko yakiriye igikorwa cyo gucyurwa ku ngufu cy'abarwanyi be. Mu Rwanda hagenwe umusoro mushya ku mutungo utimukanwa. Igihugu cya Cameroon gikomeje kuvugwamo umutekano muke cyane cyane mu gace kavuga Icyongereza. Mu Rwanda hakomeje kuvugwa ikibazo cy'abatavuga rumwe n'ubutegetsi basaba leta y'u Rwanda imishyikirano n'ibiganiro byo gukemura ibibazo bya politiki bituma abenshi muri bo barabaye impunzi. Leta y'u Rwanda mu ijwi rya Sezibera Richard Minisitiri w'ububanyi n'amahanga ivuga ko nta biganiro bishoboka ko ndetse amashyaka avugwa itayazi. Ibyo yabitangarije mu kiganiro n'abanyamakuru tumwumva. Minisitiri yitwa Kanyamijabo Jean Mugiye nkorera TV1 na Radio 1. Hari amashyaka atanu atavuga rumwe n'ubutegetsi aherutse gusaba ko yagirana ibiganiro na leta y'u Rwanda harimo n'ishyaka rya RNC ndetse n'imbera kuri uruhande rwa Ntaganda Bernard. Leta y'u Rwanda yiteguye kuba yagirana ibiganiro n'ayo mashyaka. Ayo mashyaka ni amashyaka nyarwanda uvugaga na ayo mashyaka ni ayahina. Oya ni amashyaka y'abanyamahanga ni iyo se na association ni iki? Ntabwo nyazi ayo mashyaka uvuga. Jyewe amashyaka nzi ni amashyaka ari mu Rwanda yanditswe mu Rwanda akorera amategeko y'u Rwanda kandi ayo mashyaka yose ari mu nteko ishinga amategeko. Ayandi ntabwo nyazi ubwo mwese wenda n'iza association abantu bahuje ibyo bahuriraho ntazi ibyo ari byo. Ibyo rero IPS imbera ko ruvuga genda bazi bari mu nteko yacu hano. Abo bandi simbazi. Icya kabiri ni uko abashaka ibiganiro abanyarwanda bagirana ibiganiro bihoraho. N'ejo bundi bazaze mu mishyikirano urahari. Sinzi aho babivugira ariko muzababwire baze. Abanyarwanda bose bashaka kuganira n'abandi bazaze mu mushyikirano ejo bundi hano urahari. Ntabwo numva impamvu babisaba. Ni uburenganzira. Iyo umuntu yumva ko ari umunyarwanda ashaka kuganira n'abandi ntawe bisaba kubera ko n'uburenganzira bwe kandi urubuga baganiriramo narwo rurahari. Azaze ajye mu mirenge aganire. Niba ari muri diaspora asanga abandi muri diaspora baganire. Dufite departement hano. Niba atazi aho yajya tuzamurangira ajyeyo aganire n'abandi. Nashaka kuza mu mushyikirano ngo nabyo zabivuge. Ntabwo numva icyo kibazo cyari. Inkuru dukesha radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa iravuga ko Afurika y'Epfo iri kwisonga mu bashyigikiye ko ibyo biganiro byabaho. Umuryango w'ibihugu by'Uburayi wo wemeza ko wavuganye n'abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda ndetse ukemera ko ibiganiro byaba umuti cyane cyane ko byatuma u Rwanda rurushaho kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda babibona bate? Justin Bahunga wungirije perezida wa FDU Inkingi yagize ati Sezibera ubwe aravuga ngo ntabwo azi ayo mashyaka yari. Ni kimwe muri byo ni uko ubye n'umuswa cyangwa arabeshya. Ntabwo uri minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'igihugu
ngo udakurikira umenye abantu bahanganye n'igihugu cyawe cyane cyane umenye ubundi ugomba kumenya n'ubu ufite n'impunzi ziri hanze ukamenya aho ziri ukamenya uko bigora kandi uko za ambasade zabo ariko kazi gakora uretse no kubaha amaraza raporo nizo zishanzwe zizumbanya abantu nkamwe mu birigi barabizi bari abantu bari muri ambasade bakoreramo n'ubu ngubu bashiriye gukurikirana abantu no hari n'ababigeze no kubona abantu bari bashinzwe kugira ngo bashaka abantu banigi kubivuga rero urumva agomba kubabeshya ibintu ikindi ari n'ahandi avuga ibintu bidahuje abo ngo bazaze none zo ntibariho banyuma ngo bazaze muri diaspora abo none havuga nandi bazaza muri diaspora ahandi ngo bazaze i Kigali se navuze n'uvuga madame Ingabire yaraje subura ariye ntibamushyize mu kagozi bakamucira imyaka 15 kubera ko yavuze ko n'abahutu bapfuye bakamuza ko ngo kubera yuko yavuze ibintu bidahuje n'ibya leta araritigire bajya bita mu 163 ngo ukwiza ibihuha yangisha abaturage abantu iyo uvuze ibintu bidahuye n'ibya leta ngo bawangisha abantu abaturage ingibyo rero naho nduhungirewe none aravuga ngo bazaze i Kigali unaba ngo ntabizabaho urumva nakajagara ibintu byabo nyine uzani wigeze kuvuga rimwe rudasingwa ati abari baze kubeshya twaragiye abasigaye barabeshya bigera bagahera ko bafatwa ariko nduhungireho uramuzi n'umuntu wishakira ukwabaho tugomba kumenyera yuko ahenshi mwabonye ari Saddam Hussein yavuga intuza ngo bantu nyine ngo bashaka kumurwanya ngo bari hehe Gaddafi yaravuze ngo ni imbeba igihe cya leta yake bunange nari muri iyo nari muri leta kuko nari muri ambasade kunangira bikunda kubaho umuntu mu bihe bya mbere iyo gitangira ariko iyo bikomeye abantu bisubiraho naho kuvuga ngo hari ikindi wavuze abantu bakunda kuvuga cyane bavuga ngo Kagame yaravuze ngo se muzansindisha iki na amasasu ntuza ni intambara se ni demokarasi se ati byose ndabishoboye ibyo nabyo ntuza ni ururimi ruvugwa abantu bose bijyanye n'igitugu niko bavuga n'abantu bose bameze kuriya nta kintu gishya kirimo ariko iyo byakomeye nyine barahindura politike niko imeze. Nadine Kasinge perezida w'ishyaka ishema ry'u Rwanda nawe yagaye uburyo leta y'u Rwanda ifata iki kibazo tumwumve. Minisitiri Sezibera ndagira ngo mwibutse ko ubutegetsi bwe ubwo butegetsi ahagarariye ari ubutegetsi bwagiyeho ku ngufu muri 1994 binyuze mu ntambara ntabwo ari ubutegetsi bwagiyeho mu buryo bwa demokarasi bwo ku matora ni ubutegetsi bugumyeho ku ngufu mu matora yose tuzi ukuntu amatora agenda mu Rwanda natwe twagize uruhare rwo gushaka kuyajyamo uko byatugendekeye murabizi bajya mu matora yonyine ubundi bakidekarara ngo batsinze amatora nta munyarwanda rero n'umuyobewe ko ubwo butegetsi ni ubutegetsi bw'igitugu buyobowe mu buryo bw'igitugu niyo mpamvu rero kumubwira ngo muze munyure ngo mu nzira ngo guverinoma y'u Rwanda yashyizeho iyo guverinoma ntabwo ari guverinoma ihagarariye Rwanda ni cya gitugu cyabo utwirengagiza rero ngo ntabwo turiho ntacyo bihindura kuko nyine ubwo turiho iyo atangiye nawe ubwo arivuguruza yatangiye ufata ntabwo nta mashyaka nta mashyirahamwe ni iki ati muzaze munyure mu nzira twateganyije ndagira ngo mwibutse ko twebwe niba tumaze imyaka 25 nuko tutemera ubwo butegetsi iyo tuza kubwemera tuba twaragiye ntabwo twemera uburyo muyoboramo uburyo bw'igitugu ntabwo twemera uburyo abaturage bagize abagererwa ntabwo twemera kwikubira kuri kuganje mu gihugu nta nubwo twemera agasuzuguro kandi dushaka ibintu binyuze mu mahoro ubutegetsi buriho ubu ngubu ni ubutegetsi butegekesha igitugu iterabwoba ubutegetsi bwiharira akatsiko gato kikiharira ibyiza byinshi by'igihugu niba atari byose ibyo rero nibyo twanze ni ikibazo twebwe cyabaye intandaro y'ishingwa ry'ishyaka ryacu twagize amanama menshi n'amahugurwa menshi kuri icyo kibazo ni uko dushinga ishyaka publikoma twavuze ko inzira tuzahitamo ni inzira y'amahoro kubera ko hari inzira ebyiri amfete inzira imwe yari inzira y'amahoro
akaba ariyo nzira twasanze ariyo yakemura ikibazo cy'abanyarwanda burundu, igakumira n'ibindi bibazo byose bishobora kuzasubiza u Rwanda aho rwavuye. Indi nzira yashobokaga ni inzira y'imirwano. Iyo nzira y'imirwano ubutegetsi bwose bugiye mu buryo bw'imirwano burangiza ni twarabibonye, ni FPR, ni kudeta zagiye zibaho muri Ropase, ni revolution, ni ibintu bigenda bikexclua ko byagenda kose, bikabangamira uko byagenda kose igice kimwe cy'abanyarwanda. Igihe rero hazaba hariho igice kimwe cy'abanyarwanda kitiyumva mu butegetsi buriho, cyemera kigasohoka mu gihugu kikigendera, kikavuga ko kidashobora kuvuga n'ubutegetsi buriho bukinangira nk'uko ubwo burimo kubigenza ubu nk'uko byabibaye mu myaka yashize, icyo gihe nta mahoro u Rwanda ruzagira. Ibyo bazabeshya ngo ni amahoro ni agahenge, kuko hazakomeza habeho isimburanwa ry'ubutegetsi mu buryo bunyuze mu ntambara n'imeneka ry'amaraso, kandi amakimbirane azahora abaho. Twebwe rero ubwo twari twarahisemo inzira y'amahoro kuva ishyaka rigitangira, kandi bikaba byanatubangamiraga cyane mu buryo bujyanye no kuganira n'abandi, kubera ko twaravuga tuti tuzaganira n'abandi, tuzaganira n'abiki se niba bo bahisemo indi nzira. Kuva twe tubona ibintu mu buryo umuntu afata icyerekezo, umwe ajya mu majyaruguru, undi ajya mu majyepfo, cyangwa ajya mu burasirazuba, undi ajya mu burengerazuba, tuzahurira he, tuzaganira iki? Ariko wenda ubwo harimo abagenda babibona gutyo, cyangwa basanzwe babibona gutyo, ariko bakaba babigenda binonosora. Igihe cyo kuganira tukadinza umurindi umwe, tukashyira hamwe, nibaza ko cyaba kigiye kugaragara gushoboka, yaba kibangamiwe. Ambasaderi Charlotte Mukankusi ubu uri mu buhungiro, akaba yarakoranye na Ambasaderi Charles Sezibera, yatangaje ko ibyo avuga byamutangaje. Bati ntabwo tumuzi. Birashekeje cyane kuko Minisita Sezibera yavuze ko iby'ibiganiro ngo atabizi, ndetse kubanza n'Akayumba atamuzi kuko numvise n'izina rye uburyo rivuga asa nkaho atakibyibuka. Biratangaje cyane kuko iyo ukurikiye imbere ya Sezibera hari abagiye bagira icyo bavuga mu bayobozi b'u Rwanda. Ndashaka kugira ngo wenda mvuge nka ambasaderi w'u Rwanda muri South Africa, yagize icyo avuga kuri ririya jambo rya minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa South Africa. Nduhungirehe nawe yagize komenti, ndetse na cya kinyamakuru cya DMI cyitwa Rushyashya nayo yarahaciye n'umuriro wayo, ndetse bo bahita bafata n'umwanzuro wo gutuka minisitiri ngo ni inshoreke ya Kayumba. Biratangaje cyane abayobozi b'u Rwanda ukuntu bakora, cyangwa se n'abanyarwanda bamwe bagizwe ibikoresho uburyo batekereza. Hanyuma umuyobozi wa polisi nawe yagize icyo abivugaho. Reka rero nihute. Karega yaravuze ati umubano wa South Africa n'u Rwanda wajemo agatotsi kubera Kayumba Nyamwasa na bagenzi be bahungiye South Africa. Icyo ni kimwe. Nduhungirehe aravuga ati ntabwo tuzavugana na criminals. Cyokora we Nduhungirehe we wenda umuntu ashobora no kumubabarira kuko no mu byo ashinzwe wenda iriya ntayishinzwe. Ndumva asigaye we ashinzwe akarere ka East Africa, ashobora rero kuba yaranabyituyemo wenda atabisobanukiwe. Reka rero nsubire kuri ambasaderi Sezibera. Ndagira ngo mbibutse ko Sezibera yabaye ambasaderi. Icyo ni kimwe. Sezibera buriya ni n'umudiplomate w'umwuga. Icyo ni icya kabiri. Sezibera ni majoro mu gisirikare. Niba baramwongeye indi ranka simbiza, ariko aho mperukira yari ku ranka ya majoro.
Sezibera ndashaka kugira ngo mubabwire nk'umuntu uzi, ndashaka kugira ngo mbahe background kugira ngo ibyo nza kumuvugaho mwumve ko mbivuga from a knowledge point of view, ku muntu uzundi. Sezibera twari kumwe, ndumva twari batatu bari bayoboye imishyikirano cyangwa se kwinjiza u Rwanda, negotiations zinjije u Rwanda muri East African Community. Nari kumwe na Sezibera na Mary Bayine. Twe batatu twari tugize iyo timu ya negotiatingaga kwinjiza u Rwanda muri East African Community. Twagendanye kenshi rero tujya Arusha, twakoreyeyo igihe kirekire, twaraganiriye, twareshanje, ni umuntu nzi neza. Shaka rero kugira ngo mbabwire ko Sezibera ari umuntu nzi kandi nubaha w'umuhanga. Ariko ndashaka kugira ngo mbabwire Sezibera nabonye muri kiriya kiganiro ko atari we. Ntabwo uriya ari Sezibera nzi. Bivuze rero ya ndwara yavuye ibukuru ikototera abanyarwanda bose, indwara y'ubwoba, indwara yo guta umuntu, wowe umuntu nyamuntu ukamuta ahantu ukagenda uri iyindi shusho, uri ishusho yitwa Sezibera, ariko mu by'ukuri real Sezibera ntabwo yari ari hariya, ntabwo ari wowe warizonengaga kuriya, ntabwo ari wowe wibagiwe Kayumba. Kwibagirwa Kayumba bwo wenda nk'umwambasaderi mugenzi wawe cyangwa nk'umuntu wayoboye mu gihugu, nk'umuntu wabaye umunyacyubahiro twese twubahaga n'ubu twubaha. Wamwibagirwa uri majoro mu gisirikare, yari generali mu gisirikare, wamwibagirwa. Ntabwo ntekereza rero ko ntabwo uriya ari Sezibera. Urebye na body language agiye urabona ko ari umuntu ufite igihunga, ni umuntu wahahama, ni umuntu uvuga babaza bati amashyaka atanu ngo ntabwo nyazi, yarangiza ati rimwe riri hano muri parliament, yarangiza ati amashyirahamwe, yarangiza ati abanyarwanda baze baganirire ku mirenge, yarangiza ati n'ejo bundi tuzaba dufite imishyikirano. Sezibera arabizi neza aya mashyaka, niba atanazi aya mashyaka atanu, ari minisitiri wa foreign affairs, navuga ngo c'est dommage, navuga ngo u Rwanda rugushije ishyano kugira minisitiri wa foreign affairs batazi P5 ibarwaje umutwe ituma bosi we adasinzira. Bwana Aloys Simpunga ukuriye inama mpuzabikorwa ya societe civile nyarwanda, we abibona ate? Tumwumve. Twebwe muri societe civile tuvuga yuko byanze bikunze igihugu kimeze nk'umuryango. Umuryango twese dufite imiryango iyo twubatse cyangwa niyo twarerewemo. Umuryango yo hari ibyo abantu batumvikanaho, barabiganira bakumvikana uburyo igiteye impaka kirangira. Ibyo bikanyura mu mishyikirano. Imishyikirano rero no mu gihugu, mu Rwanda cyane cyane twebwe twanyuze mu bibazo by'intambara, ibibazo byahekuye u Rwanda. Twagombye kumva agaciro k'imishyikirano kurusha abandi bo mu bindi bihugu. Ikintu cy'imishyikirano ariko ni ikintu burya kigoye, kuko imishyikirano, reka mvuge bwa mbere mu ikubitiro yuko ubundi twebwe abanyarwanda muri iki gihe, yego ni byiza ko hari bagenzi bacu bavuze bati turashaka imishyikirano kandi twese turayishaka. Sinzi hari abo numva ko bashaka wenda kuba babanza bakarwana, imishyikirano ikabaho nyuma, ariko icyo nzi cyo nuko nabo nyine baba bavuga bati imishyikirano ikabaho nyuma. Nta muntu rero w'umunyarwanda wagombye kudashyira imbere imishyikirano. Ariko twebwe muri societe civile dusanga imishyikirano nayo ari ikintu, ntabwo ari cyo dushaka cy'ibanze, ntabwo ari cyo dushaka cy'iherezo, kuko icyo abanyarwanda dushaka, twebwe turashaka amahoro, turashaka igihugu kirimo amahoro n'umutekano. Icyo nicyo dushaka. Imishyikirano nk'ubu nyine amahoro atariho, yabuze n'umutekano byabuze, imishyikirano yagombye kuba inzira, ni inzira, ariko iyo nzira
ikaba igomba kutugeza ku kintu kuko aho tugomba kujya ni ukujya gushaka amahoro. Inzira rero kugira ngo ugere ku mahoro, uko inzira zose ntabwo zigera iyo zijya, inzira y'imishyikirano kugira ngo ugere ku mahoro igomba kuba yujuje ubuziranenge runaka, igomba kuba itunganye. Iyo nzira igomba kuba itunganye, iyo nzira igomba kuba itarimo amahwa, iyo nzira igomba kuba yaraharuwe, iyo nzira ikavanwamo imikuku, niyo nzira igeza umuntu yajya. naho ubundi iyo nzira hano turi kuvuga imishyikirano, iyo uyigiyemo irimo amahwa, irimo imikuku, irimo n'ubundi ntugera iyo ujya, cyangwa se ikakuyobya. Icyo kintu rero ni ikintu kigomba gutegurwa neza muri sosiyete sivile. Twumva ko imishyikirano ahubwo niyo iruhije gutegura kurusha intambara. Ufata amasasu, ugafata ibirwanisho, ukajya kurwana, wenda bikarusha no kureba uburyo uwo muhanganye arwana kugira ngo nawe wadabute uyobore imirwano yawe ku buryo nyine umutsinda. Ariko urumva nta kazi kenshi karimo. Ariko ikintu cyitwa imishyikirano ni ikintu gifite akazi gakomeye, kandi amahoro tumaze kubona ko amahoro atanyuze mu nzira y'imishyikirano ntabwo abayo. Tukiri ku kibazo cy'abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda, mu Rwanda hatangiye gucyurwa abahoze ari abarwanyi ba FDLR babaga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abamaze kugera mu Rwanda barimo abarwanyi n'imiryango yabo bagera kuri 600, ngo hakaba hasigayeyo abagera kuri 800 bari mu nkambi ya Kisangani. Lieutenant General Byiringiro, perezida wa FDLR, yagize icyo atangaza ku buryo abona icyo kibazo. Ni kuri mikoro ya Ikondera Info. Ku itariki ya 20 ejo bundi nyine z'uku kwezi kwa 11, none igitero cya Kongo kiraza kigota inkambi ya Kanyabayonga, nuko bageze aho binjira mu nkambi barapiya rwose, donko basahura ibyo abo baturage bacu bari bafite. Abaturage bacu babahongiye muri MONUSCO nyine yabo nayo yari protege, ariko nyine ntibagira ikibaramira, bakomeza kwicwa n'inzara, bakomeza kwicwa n'inyota, ndetse abagore bari batwitse babyara ndetse igihe kitaragera. urumva ko byari ibintu rwose bibabaje. ubwo noneho ku itariki ya 20 ubwo noneho za ngabo zifatanyije n'akagambane ka MONUSCO bari aho, ndetse n'abatanzaniye bari aho ariko bari muri MONUSCO nabo, nuko babareka bajya ku mpunzi rigote donko bazihambira imigozi amaboko, barazikubita sinakubwira, nuko bazijugunya mu mamodoka yari aho yari ategereje. ubwo nyine bazizana Igoma. bakigejeje Igoma babutsinze mu cyanya, abandi bakirekaga maze batangira kubakubita sinakubwira. ubu twamenye ko iri joro hari aribwo babajyanye mu Rwanda, ubwo aho ni inkambi ya Kanyabayonga. naho rero iya Walungu n'iya Kisangani ubu nazo ziraguswe kugira ngo nazo bazishyire mu kaga ntako bazicyure ku ngufu. ubwo rero murabona bya bindi twari dufite icyizere ko guverinoma ya Kigali yakwemera gushyikirana n'abatavuga rumwe nayo. ubwo icyo gisa naho cyayoyotse, ariko turacyakomeza. ariyo mpamvu mubwiye nti urugamba ruracyakomeza n'ubwo abo bataha, ariko twe abandi basigaye turi mu mashyamba, turi hirya no hino mu bihugu byinshi. urugamba rurakomeza ndibwira ko nta kibazo rwose, ahubwo niho rugiye gukara. Perezida w'ishyaka ritavuga rumwe na leta y'u Rwanda Ishakwe Rwanda Freedom Movement, Bwana Rudasingwa Theogene, yagaye imyitwarire ya FDLR muri icyo kibazo nk'uko yabitangarije radiyo Ishakwe. ariko Byiringiro, wowe na bagenzi bawe, niba mudashobora kwicara ngo mwibaze
ngo mvuge ngo ikitubesheje muri aya mashyamba ya Kongo nyuma y'imyaka 20 kuba nta kintu turageraho, ese ibyo byaba biterwa n'iki? Kuko ntabwo ushobora gukomeza ukora ikintu uko wagiye ugikora umwaka umwe ugashira, undi ugataha imyaka 20 igashira, ugatekereza ngo ubwo buryo burimo ngo uzakomeza kubukoresha kugera ku gisubizo. Mu by'ukuri uba wibeshya, ariko kandi ubeshya nabo ukwiriye kuba ukuriye kandi unabicisha. Ntabwo kuba nakumva na Byiringiro asobanura, avuga ari we usobanura ukuntu abantu barimo kubahambira bakabajugunya mu makamyo bakabicisha inzira njara. Ntabwo umuriyetona generali ntabwo ari we wakabaye uvuga ibyo ngibyo. Nta kindi gisubizo afite gusubiza abo banyarwanda, kuko ni ukuvuga ngo abantu bagiye babeshya abanyarwanda kuva muri 1994 Emerende yatsinzwe, bakagenda buri gihe bababwira ngo tuzabasubizayo, ariko nyuma y'imyaka 20 Kagame niwe ugenda ugera ku byo ashaka. Ntabwo ba Victor Byiringiro, ntabwo mwebwe mugera ku byo mushaka. Ahanini rero hari ibibazo bine mugomba kwibaza, kandi natwe ubwacu abanyarwanda nkatwe turi kuri urwo rugamba tugomba kuba twibaza. Ibyo abo twatandukanye nabo twajyaga tugerageza kureba uko twakwibaza ibyo bibazo bine kugira ngo tubisubize hamwe, ariko tubisubize mu nyungu z'abanyarwanda bose abari mu gihugu cyangwa se hanze y'igihugu, baba abahutu, baba abatutsi, baba abakiga, baba abanyenduga. Tugerageze gusubiza ibyo bibazo bine. Victor Byiringiro, niba mutibaza igitekerezo mushingiyeho cy'urwo rugamba rwanyu, byaba byiza nawe ahubwo ufashe inzira na bagenzi banyu mugasubira mu Rwanda mukemera ibyo Kagame agomba kubagenera, cyangwa se mukemera mukaba abaturage aho ngaho muri Kongo, mukemera gukora nk'ibyo abanyekongo bakora, ariko ntihakomeze kuba icyo kintu cyo kubeshya abanyarwanda kandi birimo kubicisha cyane. Nicyo kintu cyo Byiringiro avuga ngo dufite nta mpunzi. Byiringiro mufite hirya no hino nta mpunzi, kuko kuvuga ngo dufite ni nkuko nahagara ahangaha nkavuga ngo mfite abantu ngo mu Rwanda, mfite abantu ngo hanze ahangaha. Abantu impamvu bashobora kugukurikira ni ibintu bibiri. Icya mbere ni igitekerezo cy'uko ubabwira ko mu by'ukuri akababaro kabo wifatanyije nabo kandi ukumva kandi ugasobanura, ariko cyane cyane bagukurikira cyangwa se bakamwe namwe muri bya bibazo byo twabajije. Urabyibuka Joseph tubaza ngo uvuga ngo abantu bacu ni bande? Byiringiro icyo kibazo agisubiza, iyo yibaje icyo kibazo avuga ngo abantu bacu ni bande, agisubiza ati ibibazo aba bantu banje bawe bacu, niba ari abacu koko, niba ari bo ubabare bwabo n'ibibazo byabo, kwibaza uti ibibazo byabo ni ibihe, ibibazo by'abo bantu bahunga muri Kongo ni ibihe, ufatanya nabo ujye kubikemura. Icyo nkangurira abanyarwanda ni ukugira ngo barusheho kwibona muri ako kababaro k'abandi bagenzi babo. Niba uwumva nk'abo bantu batikira mu mashyamba ya Kongo, aho gutekereza ngo, kuko hari benshi twajyaga tubipfa nabo bava ngo bamwe na bene wacu bavuga ngo ariko Teongo rwose nta soni kuba uvugira interahamwe. Ntabwo umunyarwanda utikira muri Kongo ntabwo mubonamo interahamwe? Mbere na mbere mubona mo nk'umunyarwanda. Nabo babaye interahamwe bakica abantu simbazi, ntabwo mbazi. Ariko niyo naba mbazi umuntu ubabara uri muri ako kageni, ntabwo icyo nakwifuza ni uko twashyiraho system mu Rwanda, inkozi y'ibibi ikaryozwa ibyo yakoze, abagize neza nabo bakamenyekana, ariko ntabwo utangira kuvuga ngo abo bantu reka nabo bapfe, reka nabo bashire. Ariko si nabo tuba tuvugira, ahanini tuba tuvugira abanyarwanda bakubitika. Tugomba rero kurushaho kwishyira mu myanya y'abandi, ariko noneho n'ubutunzi bwo dufite uko bungana kose tukagerageza kureba uko tubukoresha mu kugerageza kurengera u Rwanda. Ariko kurengera u Rwanda nta kindi ni ukurengera abanyarwanda
kandi tudatandukanya kandi tutavangura kandi tutireba ahubwo tureba urwo Rwanda twagerageza kugenda twubaka buhoro buhoro, arwo Rwanda abanyarwanda ari abana bacu n'abuzukuru bacu n'abuzukuru bazabamo n'ikindi gihe kera mu myaka 100 imyaka 100 tuzaba tutakiri kuri iyi si. mu Rwanda hagenwe uburyo bushya bwo gusoresha umutungo utimukanwa. Aha biravuga amazu n'ubutaka. Mu mpinduka zabaye ni nk'aho umuntu ufite inzu imwe yo guturamo gusa atazongera kuyisorera, naho ufite amazu menshi akazajya asora ku gaciro ka 50%. Abafite amazu arenze ubuso bugenwe n'uturere nabo ngo bazajya basoreshwa by'ikirenga. Imisoro ku mutungo utimukanwa mu Rwanda ihora ihindagurika cyane. Ibyo bigaterwa n'uko igenwa n'inama y'injyanama y'uturere. Ubu rero ngo noneho Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi niyo igiye kujya iwugena. Mu itegeko rishya ryashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi kandi hongeye kwemezwa ko umuturage ufite ubutaka afite icyangombwa azajya abusorera, ariko inzu atuyemo ntazongera kuyisorera. Iri tegeko kandi risonera umusoro amazu y'imiryango mpuzamahanga n'iya za ambasade. Amazu y'amagorofa arenze 4 kandi nayo ngo azajya yishyura 1/2 cy'umusoro. Ikibanza kitubatse cyo ngo kizajya gisora 50% by'umusoro wose. Impamvu ngo imisoro igenda yiyongera ni ukugira ngo uturere turusheho kugira umutungo uhagije wo kutuzamura. Depite Frank Habineza wo muri Green Party we ngo asanga iyo misoro ari myinshi cyane ikandamiza umuturage, agashima gusa politiki yo gusoresha make abubaka inganda kuko biziteza imbere. Mu makuru avugwa ahandi tujya mu gihugu cya Cameroon, mu mujyi wa Kembongo mu karere k'amajyepfo ashyira uburasirazuba, akarere kavuga icyongereza, haravuga urupfu rw'umuvugabutumwa ukomoka muri Kenya wiciwe mu rusengero rwe hamwe n'abayoboke be benshi b'iryo torero. Abamwishe ariko ngo ntibarashobora kumenyekana kuko ako karere karimo intambara ikomeye ishyamiranyije ingabo za leta y'icyo gihugu n'abashaka ubwigenge bw'ako karere kavuga icyongereza. Kuva mu mwaka w'2016 abantu amagana bamaze kugwa mu mirwano. Imiryango mpuzamahanga irabarura abantu bagera ku 300 bakuwe mu byabo n'intambara, naho abagera ku 20 bakaba barahungiye mu gihugu cya Nigeria. Ku baturage miliyoni 24 zituye Cameroon, 20% gusa nibo bavuga icyongereza. Bakaba batuye mu mijyi ya Buea na Bamenda mu majyepfo y'icyo gihugu hegereye igihugu cya Nigeria. Aka karere kagetswe ku ntara yari yarakolonijwe n'Abongereza mu gihe cy'Abafaransa, n'Abongereza bagabanaga Afurika bamaze gutsinda Abadage. Abaturage bo muri ako karere bavuga icyongereza ngo bavuga ko leta ya Cameroon itabitaho, bakaba bashaka kwigenga. Leta ya Cameroon ikavuga ko ari imitwe y'iterabwoba yitwara nka Boko Haram yo muri Nigeria. Bakunzi ba Radio Urumuri, ayo ni amakuru twabateguriye kuri iki cyumweru. Mukomeze kunogerwa n'ibiganiro bya Radio Urumuri.